ubwo rero ikindi naba muziho yagize ubutwari kuri iki kintu cy'ubusambanyi mu rubyiruko, yagize ubutwari cyane ubwo umukwa wa Potifari yamushakaga, yagize ubutwari bwo kurwanya icyo kintu cy'ubusambanyi. Yego, akwakira ute Umuhoza? Iyo ntabwo ndamusura. Si uko bitangira? Ni uko bitangira, aravuze ngo ubuhari ryari nzaze ngusure, nawe kuvuga ati nzaba mpari ku cyumweru kwa uzaza. Buriya abasore benshi twanga guhakana mu rwego rwo kugira ngo twirinde abakobwa bagenda batuvuga nabi baduharabika imbere bagenzi babo. Niko babigenza, umukobwa arakubwira niyo agutekereje, akubwiye kuri icyo kintu ati nzaza kugusura, yewe akanaza akagenda nta kintu kibaye. Nko ku ruhande rw'abakobwa tuba dukeneye ibintu byinshi bitandukanye kuruta uko abasore baba bakeneye ibintu, tuba tubikeneye ni byinshi bitandukanye ku ruhande rw'abakobwa. Ibidushuka biba bihari byinshi cyane, ariko nyine kubera za mbaraga z'umwuka wera zitagufashe. Reka twongere dushimire abakunzi b'Urumuri TV bari hirya no hino badukurikiye. Witeka Imana abaho umugisha, turabizi ko badukunda, turabizi yuko bamwe bavugana natwe baduha ibitekerezo. Imana ibaho umugisha. Kuri kamera y'Urumuri TV twakiriye urubyiruko. Sinambabeshyeye? Ntago wibeshye. Okay, turi kumwe bamwe mu ndibwira mumaze kubamenyera, turi kumwe na Emmanuel ndetse turi kumwe na mugenzi wacu Umuhoza. Umuhoza niryo bamuziho, Umuhoza Josiane ndetse na Emmanuel. Harya ubutse izina ryawe abakunzi bawe? Bavuga Emmy, Emmanuel Ndayisenga. Ndayisenga Emmanuel bakunda kwitwa ba Emmy muri iki gihe. Okay. Isi yerekeza. Urakoze cyane Emmy. Uyu munsi twagize ngo tuganire ku kijyanye n'imyitwarire y'urubyiruko muri iki gihe. Se imyitwarire y'urubyiruko ku kibazo kijyanye n'ubusambanyi cyane cyane, ubwo turaza kwifashisha Bibiliya, gihagaze gite? Reka tukinjiremo. Umuntu witwa Yosefu muramuzi? Yego. Yosefu muramuzi. Yosefu turamuzi. Yosefu muramuzi. Ni umuntu w'icyitegererezo ku rubyiruko, wabaye intwari. Buri wese arambwira icyo amuziho. Yosefu icyo mumuziho, buri wese aratubwira icyo azi kuri Yosefu. Bo, murakoze. Kugira ngo buri wese atubwire icyo azi kuri Yosefu. Reka banze mvuge, ndabona mushiki wanjye yifashe cyane. Ntago ari ibintu byinshi cyane muziho Yosefu, gusa nzi ko Yosefu yari umwana ukunzwe. Ni umuhungu wa Yakobo. Yari afite impano yo kurota inzozi zikomeye kandi nziza. Hanyuma abavandimwe be ntibabimukundire kuko yari impano ikomeye, baza no kugira ngo baramugambanira baramugurisha. Nicyo muziho, ndumva ni ibyo ngibyo. Yego, murakoze. Nk'uko mugenzi wanjye abivuze, Yosefu yari umuntu ukunda kugira iyo mpano yo kuba yarotora inzozi runaka, ariko yagiraga bene se batamwiyumvamo. Ndetse niyo bahagiraga umuntu usa abaza abavandimwe, we ntabwo bamushyiragamo ko yari inyuma yabo cyane. Ubwo rero ikindi naba muziho, yagize ubutwari kuri iki kintu cy'ubusambanyi mu rubyiruko, yagize ubutwari cyane ubwo umukwa wa Potifari yamushakaga, yagize ubutwari bwo kurwanya icyo kintu cy'ubusambanyi abasha kugicika.
yubahaga Imana muri make. Sefu cyonge muziho umuhungu kwa Yakobo ariko arafite bene se babaga mu ishyamba baragiye intama, ariko se Yakobo akamukunda cyane kamukunda cyane muri bene se ku buryo ngo ari aramudodeshereje n'ikanzu nziza. Aha turakibukira maze noneho ngo hari igihe ngo yigeze kurota inzozi w'inzozi ngo akabona imiba ngo ya bene se ngo yahaguye ariko we ugize ute ngo ubundi ngo arongera ngo abona ngo izuba ngo n'ukwezi n'inyenyeri aha uzagize ute bakavuga ngo ubwo ni mama we ngo na papa we ngo bamwunamira bakamwunamira. Ibyo rero nibyo byakomeje gukurura inzangano hagati n'abavandimwe ngo kugeza ubwo ngo yaje aje kubasura aho bari baragiye intama mu ishyamba, noneho baravuga ngo dore wa karosi araje noneho ngo karosi bagiye inama bagiye inama yo kumota mu rwobo. Bagiye inama yo kumwica. Aha, umwe bagira inama yo kumwica, undi yo kumuta. Ngo ye nyine ubwo umwanzuro se bafashe umwanzuro bafashe muri make. Undi yari wo kumwica bakabaga inuza inyamaswa. Ikanzu yo bakayigaragura muri ayo maraso bakagenda bakabwira se ko yapfuye kubera rya shyari ryari buri muri umwanzuro wabaye uwuhe? Byarangiye bagiye kumugurisha byarangiye bagiye kumugurisha bamugurishije n'abantu bari batunze isoko muri Egiputa. Muri Egiputa sibyo? Niho byarangiriye. Bo Yosefu ageze muri Egiputa yaguzwe na Potifari. Urumuzi kuri Yosefu no kugurwa kwa Potifari, agezeyo byagenze ute? Ni iki yakoraga kwa Potifari? Yamwe musoma bibiri byagenze bite kwa Potifari? Rero yahuriyeho n'ikigeragezo cy'uko yakoraga iki mbere y'uko ahura n'ikigeragezo. Icyo yakoraga ntabwo nkibuka neza. Yabaye yatonnye kuri shebuja amuha kuyobora n'abandi bagaragu bari aho kubera igikundiro yari afite, kugeza ubwo shebuja amubwiye ngo nguhaye ibya hano byose icyo nkubujije umugore wanjye, sibyo? Yahawe byose, mbese yabaye Adamu na Eva muri Edeni barababwiye ngo ibiti byose byo muri ingobyi nemerewe kubiryaho, ariko icyo mubujijwe ni ukurya ku giti kimenyesha icyiza n'ikibi. Uhabwa ibiti byose byo mu ishyamba ukabuzwa, wenda ugiye mu ishyamba harimo imyembe, avoka n'ibindi byose, n'izindi mbuto za pome n'izindi bakakubwira ngo ntuzarye pome yonyine. Ibyo byatuma utabaho. Wabaho ariko buriya kamere muntu tugira amatsiko. Mbere na mbere uribaza ni iki cyatumye kiriya giti bakibabuza? Yego baje guhura n'umushukanyi, ariko buriya simpamya ko n'ubundi batari batibazaga ko bagatekereza bati kuki ibindi twabyemerewe hanyuma kiriya bakakitubuza. Nuko hajemo n'umushukanyi, urumva n'umushukanyi yarabashutse. Iyo baza kuba ari abantu batabyibazaho ntabwo bari kubikora, ariko bari baje batubundi wa mugani hari igihe umuntu azaka kujya satani nicyo kintu akoresha ubundi akujya mu matwi akakubwira ati ibi bintu ubundi ubikoze ubona byagenda gute, ese kuki babikubuza? Nawe ukagira amatsiko ukavuga uti ariko wa mugani uhagerageza nkareba. Nicyo cyabayeho ubundi. Murakoze cyane. Yosefu amaze kugera kwa Potifari
yahagiriye ibihe byiza, Imana imuha umugisha, arahirwa Imana cyangwa se shebusha. Yari afite Imana, yari afite isezerano, akomeza guhagarara ku isezerano. Ni iki cyabaye kuri Yosefu kwa Potifari gikomeye gikwiye kwigirwaho n'urubyiruko n'abandi bantu baba barahawe icyo bagomba kurinda? Murakoze. Ikintu cyabaye kwa Yosefu mu Potifari yasize amuhaye ubutware bwose bwo kuyobora abagaragu ndetse n'ibindi byose byo mu rugo uretse umugore we. Ariko habaho yuko umugore we, umugore wa Potifari, muka Potifari yifuza Yosefu ko baryamana. Ariko Yosefu kubera bwa butwari, kubera ko yubahaga Imana muri we ndetse yangaga icyaha pe, arangije aravuga ngo biragatsindwa n'Uwiteka Imana yo mu ijuru. Yararwanye, arakomeza ararwana muri we, mu mutima we yumva ko adakwiye kuryamana n'umugore wa muka Potifari nk'uko shebuja we yari yabimubujije. Ariko nayo mu mutima we byari biri muri we kuko atagomba kwiyanduza kuryamana nawe. Rero ni icyo kintu cy'ubutwari yakoze nk'urubyiruko twagakwiye kwigiraho isomo cyane bikadufasha. Murakoze. Nemwe ni ukuvuga ngo icyo wamenye ko ari ikizira, ngira ngo ni muri iyo sansi, icyo wamenye ko ari ikizira no kukigendera kure, kuko nicyo cyanamubayeho ubwo muka Potifari yamwifuzaga ariko ahagarara kucyo kukuri azi, kuko yumvaga ko we ari ukwiyanduza, ari ugukora icyaha, ari ugucumura, akomera kuri icyo ngicyo, aravuga ati sinabikora. Nkeka ko iryo ni isomo rikomeye urubyiruko twagakuyemo, kuko ntago biba byoroshye buriya gufata umwanzuro ukomeye wo guhakana ikintu, biba bigoye, ariko ni isomo rikomeye urubyiruko dukwiye gukura amaho. Ariko se bavandimwe, birashoboka yuko umuntu w'urubyiruko yabasha kwirinda icyaha cy'ubusambanyi? Birashoboka yuko umuntu w'urubyiruko muri iki gihe turimo cya none yakirinda icyaha cy'ubusambanyi? Birashoboka nubwo bigoye. Birashoboka nubwo bigoye. Gute ko dusanga mu mirimo dukora, mu kazi, mu mibereho, hari bidusaba yuko hari igihe duhura n'imitego nk'iyo, muduhe ingero, mutubwire uti birashoboka gutya, mutubwire uko mubibona mukurikije iminsi turimo. Ego, murakoze. Ikintu cy'ubusambanyi nyine ni ibintu bigoye cyane, kuko hari igihe ushobora kuba ukeneye akazi ugashaka pe, nta zindi nzira wagira amahirwe ukakabona, bikaba ngombwa ko nka bosi yakubwira ati ugomba kuryamana cyangwa undi wese waca kugira ngo ubashe kubona ku kazi akagusaba ko ari wowe bigenda gute? Ego, abaye ari jyewe nyine ni ikintu kigoye cyane. Ariko kubera Imana, umuntu afite umwuka wera muri we, umwuka wera amubereye umuyobozi, yabasha kugihakana icyo cyaha. Ego, ubundi tuba dukeneye izindi mbaraga kugira ngo umuntu abashe kuba yavuga ati oya ntabwo bishoboka. Ariko atari umwuka wera, atari izindi mbaraga, ntabwo byakunda. Umaze igihe wenda nta kazi ufite, ntacyo kurya, ntacyo kunywa, ntacyo kwambara, ubona umuntu arakubwiye ngo reka muhe akazi umporere, mbwira watsinda ute inzara iri kukurya, watsinda ute ntayo kwishyura inzu, ntaho kuba ufite? Ni ibintu bigoye nk'uko nabivuze, bisaba izindi imbaraga z'umwuka wera. Iyo wabasha kukuyobora akakwemeza, muri wowe ukabasha kwihagararaho, ukemera inzara ikakwica, Imana yo iba ifite inzira nyinshi zo gutabariramo umuntu wayihamije, n'ibindi byose yabigukorera kandi bikagenda neza. None aho ubwo ntibyaba bibaye nka bya bindi ngo uwiyishe apfa nk'uwiyahuye?
Oya ntabwo wapfa. Wahamije Imana ntabwo wapfa rwose. Kakumve Emmanuel. Bo, ku ruhande rwanjye rero. Ubonye akazi. Ubonye akazi. Ubonye umumawuja. Ugomba kugukoresha. Arakubwiye uti Emmanuel ndaguha akazi ka miliyoni cyangwa miliyoni n'igice, usanzwe ukorera ibihumbi ijana cyangwa se 200. Urabigenza ute? Urabigenza ute? Buriya rero ikintu kibaho gikomeye gishobora gutuma uteshuka kushitya cyangwa se uta umurongo wari warafashe, cyane cyane nk'abantu basenga buriya amafaranga azamo nayo, cyane ko nkeka ko abantu benshi banahemuka bahemuka kubera amafaranga. Ku bwanjye rero numva ko byaba bigoye no kugira ngo mvuge ngo umuntu agiye kumpa akazi ngo wenda yifuje ko dukora icyo cyaha kugira ngo anyongere umushahara cyangwa ampa amafaranga menshi. Ku rwanjye ruhande numva ibyo bitashoboka, kuko akazi wenda ku ruhande rwa bashiki bacu biba bigoye, kuko usanga badafite n'ibintu byinshi byo gukora, ariko nge mfite imbaraga nagiye nahaterura n'amazi nkavomera umuntu amafaranga nkayabona, nubwo ntabona ya yandi ari kuma, ariko nabona make yanyuze ntarinze kujya gukora ikintu runaka ngo kubera ko ayo mafaranga yakeneye. Bihera mu nzira nkeya natangira nkora akazi koroheje ako gakeya gashoboka k'amafaranga make yashoboka, bikazamuka bikagera ku rwego ngewe numva nifuza, ariko ntagiye gukora icyaha cyangwa se ikintu nakunze ngo kubera umuntu wampaye amafaranga. Ngiye kubwongera ku ruhande nuko gusa ntago biba byoroshye, nanone ntiwapfa kubyishoboza hatabayemo imbaraga z'Imana n'umwuka wera, ntago biba byoroshye. Ibyo avuga urabyemera yuko abakobwa ari ukubera yuko bo nta bushobozi ngo bwo kubona icyo bakora? Yego, ku ruhande rwanjye abakobwa yego ntabwo ari bose, ariko nyine ku rundi ruhande hari abo bafite ubushobozi ndetse hari n'abo bashoboye iyo mirimo yindi ikomeye, hari abantu bashoboye kuyikora barahari. Reka tujye muri iyo situation. Yego. Njyewe nawe urugero, tubuze akazi, dukeneye kwishyura inzu, dukeneye depense zose zibaho turazizi. Ubu njyewe uburyo nabona icyo gukora cyangwa se nabona amayo mafaranga byaba byoroshye nk'uko nawe wabibona? Kuri njyewe nanjye byaba byoroshye. Ubu nagenda nkaterura itafari ugaterura irindi paka cyane, nagenda nkariterura uko ushaka niko bushobora, iyo wiyemeje ibintu urabikora. Ariko nanone ku rundi ruhande byo ushaka gusingira kubera ikintu ushaka kugeraho, ku rundi ruhande byo ntago bibaho ku bakobwa bose, ariko mpamya ko nshobora kujya gutera itafari nawe ukaza, ushobora no kuriterura uwo munsi bukeye bwaho ntiwongere kubibasha, ariko njye nkariterura uyu munsi n'ejo bundi, cyangwa se ukaba wanahagera umukoresha uri aho nawe akaba aragufatiranye, wirinze bya bindi ariko urahageze umukoresha arebye uburyo uri kunanirwa, ati ejo uzazi urebe uburyo ungenza amafaranga nzaguha umubyizi w'umunsi ucyura. Oya, njyewe icyo nshaka kumva, kutagira akazi cyangwa kukagira byaba urwitwazo bwo kwishora mu busambanyi? Kutagira akazi ufite inshingano nyinshi bishobora kuba urwo rwitwazo, kuko ushobora kutagira akazi urahakanye, reka nk'urugero nk'ubu udafite akazi, ufite kwishyura iyo nzu, ufite kurya, ufite kwambara na depense z'ubuzima zindi ziriho, ubwo ni ukuvuga ngo umuntu ntashobora kuza akakwegera akakubwira ati mfite amafaranga aya n'aya ngwino turyamane nyagwe, ukabyemera? Ne, uwo muntu yaza ndetse kubera za mbaraga twose tuvuga z'umwuka wera nkabasha kuba namuhakanira, ariko hari undi utabishobora. Icyo uvuze cyo ndacyumva, hari undi utabishobora, cyane ko buriya kugira ngo unahakane ntabwo biba byoroshye, ahubwo buriya ngiye ikintu numva kiriho, uri muri situation nk'iyo uri umukristo uretse gusenga Imana yewe ugakora ibishoboka byose ugasenga Imana nawe ugakura amaboko mu mufuka ugashaka uburyo wenda icyo nicyo gishobora kukurokora, ariko ubaye uri umuntu w'umunebwe udakunda gukora
abenshi naho bagwira naho ngaho rwose yego nahantu nyine satana atarasa imyambi hose hose ya urasa wango ya urasa ngoho nyine turabyumva uvuze ni imbaraga z'Imana ni ugusenga umwuka wera ese muri iki gihe urubyiruko ruri rumukurikije ibyo tubona urubyiruko ruri ku gipimo cyo gushobora guhagarara neza turetse ibyo kwitaka ruri ku gipimo cyo guhagarara neza ku buryo rushobora kwirinda ubusambanyi mu gihe noneho nka kiriya tureke noneho cya gihe cyabo noneho mu gihe noneho banabifitemo inyungu zibatunga mu buryo bw'umubiri rurangana iki mubitubwire muduhe n'urugero icyo kintu kirakomeye cyane kuri ubu urubyiruko ruriho rufite ubwo bubasha bwo kwirinda ibyo bintu ntago nakoze ubushakashatsi ku buryo nashyira mu mibare ariko nzi ko ari ruke rushoboka ruke cyane rushoboka yewe ashobora no kuba ari n'umukristo ariko icyo kintu kikamugonga kikamugora kuko nubwo waba umukristo akenera kubaho akenera kurya akenera agira depense ibyo byo birashoboka cyane rwose rero kuri ubu urubyiruko rushobora guhangana n'icyo kibazo cyane ko nk'uko wabivuze wa mugani bigira n'inyungu ku buryo bw'umubiri umuntu wenda akaba yakuramo ayo mafaranga nkeka ko abenshi ari nayo mpamvu babikora abantu bari hanze akenshi barabikora cyane nk'abasaza bafite amafaranga menshi cyane umukobwa akareba ashobora no kuba afite akazi birashoboka ko rwose ashobora gutsinda nubwo harimo bamwe bisa nk'aho bigoranye kuko hari abantu babikora kinyamwuga babikora nk'umwuga ariho bakura imibereho ariho bakura amafaranga yo kwishyura abana ariho bakura ariko nanone ntabwo bivuze ko hatari abo bagihagaze neza mu murongo mwiza bagifite imbaraga ku mubiri ndetse no mu mutima imbaraga z'umwuka wera mu rubyiruko harimo kubera icyo kibazo harimo abenshi banatwaye inda bakiri batoya nabo ntitwabura kubavugaho kuko ni urubyiruko ndavuga ku ruhande rw'abasore abasore n'abakobwa mvuge ku ruhande rw'abasore muza nawe aratubwira ku ruhande rw'abakobwa abo ku ruhande rw'abasore rero bo birashoboka kuko mpamya ko bo baba bafite n'imbaraga zo gukora nta kintu cyagashutse umusore ubundi kugira ngo yishore mu bintu by'ubusambanyi kubera wenda amafaranga cyangwa se izindi ndamu ku basore ho biroroshye birashoboka kuko baba bafite imbaraga zo kuba bakora ibyo bakora bakabona ubushobozi bakomeje kubyemera yuko urubyiruko rw'abasore arirwo rutakiyandarika abakobwa b'urugendo ugereranije abasore n'abakobwa biba bigoye cyane ku bakobwa kuruta ku basore kuko umusore aba afite ubushobozi bwo kuba yashaka amafaranga bishoboka ariko abakobwa bagenda bahura n'inzitizi nyinshi yewe banakenera n'ibintu depense y'abakobwa ntayo iba ihuriye n'iy'abasore birashoboka cyane ku basore ntabwo bagakwiye kwiyandarika ku rugero rwacu yego twese twambaye umubiri twese twamera nyine nk'abandi bose twajya mu busambanyi nk'abandi bose nko ku ruhande rw'abakobwa tuba dukeneye ibintu byinshi bitandukanye kuruta uko abasore baba bakeneye ibintu tuba tubikeneye ni byinshi bitandukanye ku ruhande rw'abakobwa ibidushuka biba bihari byinshi cyane ariko nyine kubera za mbaraga z'umwuka wera zitagufashe wamera nk'abandi bose nawe wajya mu busambanyi nanjye najya mu busambanyi nk'abandi bose kuko nambaye umubiri nanjye ntacyo ndicyo ariko hamwe no gusenga abasanzwe basenga bari mu itorero abasanzwe basenga bihamya mu mitima yabo bakomeza bagasenga umwuka wera agakomeza akabafata ndetse byanashoboka ko ababikora nabo baza babihunga bakaza kubera za mbaraga z'umwuka wera yego murakoze tureke cyane kubitekereza kubera ko turi abanyamasengesho
ahubwo tugitekereze nk'abantu bari mu mubiri. Ko mumeze nk'aho muri mu ijuru cyane. Mumeze nk'aho muri mu ijuru. Kuko muri ku kihe gipimo gihamya yuko mushobora gutsinda. Nimutubwire muri ku kihe gipimo gihamya ko gishobora gutsinda. Hari abadukurikiye bari kutwumva, hari n'abazatureba, namwe babazi neza. Muri ku kihe gipimo gihamya ko mushobora gutsinda? Icyo gipimo cyo kiri hasi yashoboka. Kuko imijugujugu ni myinshi, uretse n'ibyo kandi isi turimo ntabwo biba byoroshye. Ntabwo biba byoroshye, igipimo cyo kiri hasi. Ubwo reka mvuge ku rwego rw'abasore, igipimo kiri hasi yashoboka. Noneho ku rwego rwawe, uri ku kihe gipimo ku buryo ushobora kubwira bagenzi bacu ngo nkanjye nitwara ntya, namwe mugerageze nitwararike? Igipimo rero ndiho njyewe kiraringaniye, ntikiri hasi ntikiri no hejuru cyane, kuko ndi umuntu nambaye umubiri. Ariko icyo nabwira abantu cyane cyane abasore bagenzi banjye ni ukwirinda ndetse bakegera Imana, kuko nabyo hari ikintu bifasha bigatuma utakwishora muri ubwo busambanyi. Kwirinda, ukizera Imana, ugashaka icyo gukora, ibyo biri mu bintu bishobora kugufasha kongera amahirwe yo kuba utagwa muri icyo cyaha. Umuhoza, uri ku kihe gipimo gishobora kwigisha abandi kibabwira ngo njye hari aho mpagaze, n'iki kikurimo ushobora kubwira bagenzi bawe? Urabanza uvuge aho uhagaze, ubone gutanga inama, kubera ko ntiwatanga inama gutyo gusa utabanje kubwira n'abandi aho. Nanjye ndi hagati no hagati, ntabwo navuga ngo ndi ku rugero ruri hejuru cyane, ntabwo ndi umwamarayika, ariko aho ndi ntacyo atwaye. Ndasenga, ndakijijwe, ndi umukristo, ndi umukobwa, kandi nambaye umubiri nk'abandi bose. Nambaye umubiri kandi uko igenda yizenguruka, ari nako amateramire agenda yiyongera, ibyajyana abandi nanjye byanjyana. Ariko kubera Imana hamwe no gusenga ibasha gushyigikira umuntu, icyo nashishikariza urubyiruko rwakwegera Imana cyane kuruta ibindi byose, ibyo bizabibashisha kuba banesha, kuba batakishora muri izo ngeso mbi z'ubusambanyi. Kandi hamwe no gusenga tunakore, twihangire imirimo, ibi ni byose tuzabyongera. Ubona se urubyiruko, utanze inama ku rubyiruko, ariko se muri iki gihe, muri iyi si imeze gutya, urubyiruko rwinshi mubana n'urwo mugendana n'uruzi rw'abakobwa, usanga bari mu itorero nk'umugenzo, bari kujya ku nsengero kubera ko iwabo babibabwiye. Soza, mumaze gutanga inama ku rubyiruko, ku bakobwa, ku bahungu, ndabashimiye. Wenda wasanga mugiye no kureba ba fiance wanyu, bashiri wanyu, kugira ngo muganire. Reka tubahe umwanya, niba hari ikindi mwakongeraho mucyongereho, cyangwa niba twasoza dusoze nabyo nta kibazo. Umuntu ntabwo yabura ikintu yongeraho. Rero njyewe ubwo njye ni amahirwe, ubwo turi hano turi babiri, ndi umusore ari umukobwa. Abasore, ubu ngiye kugira inama abasore, nawe urayigira abakobwa bagenzi bawe. Abasore cyangwa se urubyiruko muri rusange, rugenzi rwanjye, abasore bagenzi banjye, bagiriye inama mwirinde aba bakobwa, kuko barimo baratujyana ahantu habi. Abakobwa twirinde aho. Abakobwa nibo ba mbere batuma abasore tugwa mu byaha. Abakobwa ni urebye ahantu isi igeze, abakobwa nibo basigaye bashotora abasore ku rwego rwo hejuru, nibo basigaye batuma ibyo byaha. Ni babi, ariko ntabwo ari ku rugero nk'urw'abakobwa. Umukobwa ubu muri weekend, umukobwa araguhamagara, ese urahari nze ngusure? Nawe abajya bamuhamagara,
Nibyo twavuze turi mwisi. Ntago babura nyine abakubaza bati se tuze tugusure. Ego gusurana ni byiza. Ariko abahungu ntago aribo abakobwa nibo ntandaro cyane cyane. Ubwo nitwe bashukanye cyane. Nimwe bashukanye cyane. Iyo bamuhamagaye ubyitwara mu te tutaraho aho ngaho. I'm going to go to the house. Oya nanone sinafunga telefone ahubwo yampamagaye mubwira ko ntari kandi koko ntago mba mpari. Yego. Nama ku bakobwa. Ariko nyine natwe ku rwande rw'abakobwa no kwirinda abasore cyane. Abasore natwe tugomba kubirinda pe. Urumva? Njyewe ibyo ndi kuko ntagiranye communication nawe nta kindi kindi cyaba gihamba. Okay, ngaho reka tuvugishe ukuri. Abakobwa hagati y'abakobwa y'abasore n'abakobwa. Nabahe ba mbere bashobora kuzana mbere na mbere icyo gitekerezo. Iwe ko numva se numva abasore ko numva mwakomeje kujya impaka umwe ati ni nge undi ati ni nge ukuri kuri ariko nuko wenda buri wese akurura yishira ariko kuri cyane kuri ku basore abakobwa nibo bantu bafati ya mbere mu kuba bagusha cyangwa se bashora abasore muri izo ngezo kuko umukobwa murahura mugahurira nk'ahantu bo mu kirori wenda abenshi bahurira mu birori mukagana cyo yego n'abasore ntiboroshye sindi kubavuganira ariko abakobwa bafite umubare munini kuruta uw'abasore kuko muhurira nk'abantu agatangira Erega biba ari uko wamuhaye umwanya bise wakwiba abantu bose umwanya uye nabiterwa ni atangira avuga ngo bro ngo nese ngo ubuhari ryari nzaze nkusure suko bitangira nuko bitangira aravuze ngo ubuhari ryari nzaze nkusure nako kuvuga ati nzabamari ku cyumweru kwa kuzaza ariko urumva ko wamuhaye umwanya ariko urumva ko ni umukobwa ubitangiye noneho umusore arareba akavuga ati yabitangiye ariko nawe wabigizemo uruhare ugize uruhare rwo kunyemerera wazanye icyo gitekerezo ibibiri iravuga ngo Evuga ngo iki? Ibi nta kizabuza ibisitaza kuza. Iryo jambo nubwo ntaryibukaga neza. Ngo ariko ngo ubizanagize ate azabonishyana. Ubushatse kuvuga yuko bakobwa ngo se twabonishyana. Ni barabizana byinshi cyane bakobwa nibo ntanga. Oya. Urambwiye. Yego ndareka mbyemereho gatoya ndaguhamagaye ese emi amakuru yawe meze uteze umwanya cyangwa se urahari nze nkusure iriki rero noneho ngende umva ashaka kuza kugusura noneho ukambwira ngo nta kibazo rwose umaye umwanya ndaje noneho turaganira nicyo cyakindi nkubwiye ngo ntakiza ibisitaza kuza ariko ubiza nawe azabona ishyano kubera ko ni wowe uzanye icyo gitekerezo cyo kuza kuza ndakizanye ariko nawe uracyakiriye ndacyakiriye kuko ubuse nanone rero uvuze uti ntuzazi ni hahandi ejo bizavamo kuba wamvuga nabi wanyanga abakobwa bo ngo ntibanatinya kuvuga ngo kariya gasore ngo nakabwa ariko nanone kuri urwo ruhande ntacyo umakaniye ubona hazamo ikibazo runaka ubona ko byateza ikibazo noneho ukagira ububasha bwo kugateka amakaniro uno mukobwa hari igihe haziramo izindi ngeso ku ruhande birashoboka guhakana menya kuvuga yego cyangwa oya mu gihe cyanyaburiya abasore benshi twanga guhakana mu rwego rwo kugira ngo twirinde abakobwa bagenda batuvuga nabi baduharabika imbere bagenzi babo niko babigenza umukobwa arakubwira niyo gutekereje akubwiye kuri icyo kintu ati nzaza kugusura yewe akanaza akagenda nta kintu kibaye ushobora gufata umukobwa nk'ubu ngubu reka nk'urugero umukobwa aje kunsura iwanjye tukicara nkamusomera ijambo ry'Imana agahaguruka agataha ataha arimo araseka ati mbega umusore mbega umusore y'umusuye akwakira ute umuhoza iyo ntabwo ndamusura ntabwo nari namusura ariko njya nganira n'abandi bakobwa
Na iki kintu yari kuvuga Amy. Umuso umuko we ntaragusura tubireke. Umukobwa gusuye umwakirute. Umukobwa gusuye uramwakira niba hari cyo kurya ukamuha. Niba hari cyo kunuka muha mukaganira. Ubunda gatanu uko byakagenzwa. Okay, reka tubashime. Reka tuzagaruke ku kintu cyo kuvuga mbese ubundi gusurana hagati y'umusore n'umukobwa bigenda ute cyangwa byakagombye kugenda ute kugira ngo bakomeze kuba abakristo bazima ese bareke kuganira kugira ngo hataba ibyaha cyangwa baganira ariko bamenye uko bitwara reka tuzakigarukeho reka mbashimire Emmanuel reka nange ushimire Josee Imana ibahumugishe namwe murakoze cyane kuduha umwanya ku Rumuri TV turabakunda cyane turabakunda turabishimiye cyane n'abadukurikiye turabakunda cyane.